Cya kigoryi ngo kibitama, ngo kitagira aho gikorera, cy'inzererezi. Kandi ibyo ngibyo biri kuvugwa n'ibintu by'imbagwa, ibintu byibagishije. Ukuntu byari biteye ntabwo mubizi, bimeze nk'aho ari urucuma rwagoragoramye, rwarangiza rugafata amamiliyoni rwasikaminze mu bana, ngo rubeshya ngo rurabafasha, rukagenda rukajya muri laboratwari bakarubagabaga. Ubu ngubu ni imbagwa yigendera, ariko kiri aho ngaho kiri kuvuga ngo rwa rugabo ngo rw'ibijigo, ngo rutagira aho ngo rukorera. Njye ntabwo nzajya kwibagisha, ndi proud y'uko ndi. Iki nacyo ni kimwe mu bintu bifite amadepression yakirenze kuri izi mbuga nkoranyambaga, kibura kugira inama abagikikije, kikaza kugira inama Bosco Empire kitazi. Ubu Jihadi ari mu mwuga wo, ntabwo nyine nshobora kuza kwemera yuko hari umuntu buze kuza kunyita imbwa cyangwa se ngo anyite imbwebwe, kandi ndi umuntu w'umugabo utaha mu rugo. Bivuze ngo ubwo ako kazi kagomba kuza kuba katuma umuntu ashaka kunyimenyera akanyita imbwa, nshobora kuza kuba nakavamo nkakihorera, ko ntabwo ndi buze kuza kwemera kubona hari titre zisohoka ku izina ryanjye, abantu bavuga ngo dore ngo cya kigoryi ngo kibitama.